bayikaze mu kiganiro cyacu tsemburani wako kambanze ngira utuntu twubwenge nkungura nzi neza kushobora kuba usanzwe utaruzi imbwa buriya ihumurirwa cyane kurusha ikiremwa muntu it's about 100,000 times kuvuga ngo imbwa iturusha guhumurirwa inshuro ibihumbi ijana cyo bita smelling sense of smelling uburyo ihumurirwa byikubye inshuro ibihumbi ijana ku muntu no kuvuga ngo imbwa iturusha guhumurirwa inshuro ibihumbi ijana hanyuma ku muntu kandi umuntu nawe aryoherwa cyangwa se abasha kugutesting uburyohe bw'ikintu runaka cyane ukurikije imbwa arusha 6 times inshuro esheshatu akubye inshuro esheshatu kubasha kuryohererwa cyangwa kubihirwa cyangwa akamaro k'ururimi inshuro esheshatu ukurikije n'ubushobozi bw'imbwa no kuvuga ngo dufite test buds n'uturatudomo tuba turi kururimi twinshi cyane dufite twinshi ukubye inshuro esheshatu utwimbwa ifite imbwa iturusha guhumurirwa ariko natwe tuyirusha kumva uburyohe bw'ikintu runaka icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyagera ku rurimi hanyuma ibindi utaruzi buriya nakubwira ku isi bakoje ngo isi ifite inyanja zingahe wavuga zingahe ocean z'inyanja dufite ni zingahe igihugu isi ni nini ariko buriya ku isi hari inyanja eshanu zonyine inyanja eshanu zonyine nizo ziri ku isi ushobora kumva isi ari nini ariko ntumenye ko arizo zonyine ziri ku isi ni ukuvuga ngo kandi 70% gitangaje 71% by'ubutaka buri kuri iyi si bugizwe n'amazi ni ukuvuga ngo surface y'isi ni 71% n'amazi gusa Jani bintu nzi neza ko utarusanzwe uzi hanyuma ibindi nzabikubwira ku munsi w'ejo duhere ku nsanganyamatsiko rero tugenda tunayunguranaho ibitekerezo hanyuma namwe munkurikiye muraza kugenda mumbwira uko mubyumva ari nako mwerekeza ku mirimo yanyu igiye itandukanye cyari umuntu yashoboraga guhera ku ikarito agahera ku kabase k'ubunyobwa agahera ku itreyi imwe y'amagi agatera imbere yashoboraga guhera kuri voka agataruka avoka akabasha gutera imbere utwo tuntu duto uyu munsi byashoboka hari igihe tuvuga ko ari amahirwe twabuze cyangwa se ari igishoro gifatika twabuze kandi umuntu ashobora guhera kuri bike bigakunda nk'uko bamwe mu bakire tubona uyu munsi bagiye bahera kuri utwo tuntu duto duciriritse cyangwa se uraza kumbwira niba byaraterwaga n'amahirwe yari ariho icyo gihe ibintu uburyo byari bihendutse amahirwe yo gucuruza ibyo ngibyo byose yashobokaga uraza kumbwira niba uyu munsi umuntu ashobora kuba yahera kuri utwo tuntu bikaba byakunda wahera kuri capati eshanu ukabasha gutera imbere uyu munsi ukaba umwe mu bakire tubona uyu munsi niba bishoboka ko uyu munsi wahera kuri utwo tuntu duto cyangwa se bisaba igishoro gifatika kugira ngo umuntu abashe kuba yagira business yariyo yose atangira uyu munsi uraza kumbwira niba bishoboka kugira ngo n'urubyiruko rudukurikiye cyangwa se n'abandi bashomeri bose bumve ko bidasaba igishoro kinini cyane kugira ngo umuntu atere imbere ahubwo ushobora no kuba wahera kuri utwo tuntu duto ukaba wabasha kugera ukava ku rwego runaka ukagira ahandi hantu ugera utwo David ati Claudette namwe murekeraho gukabya 10,000 ntabwo ushobora kuba watera imbere muri uyu mujyi wa Kigali icyo koze niba hari ufite umushinga ambwire nyamwoherereze azatera imbere namara gukira nanjye azanyibuka ati 10,000 muvuga ntabwo ushobora kuba wakuramo aho ukodeshereza aho gukorera kandi usanga ari nacyo kintu kigoye ati kindi kandi utwo tuntu twa make biragoye ko wabona aho uducururiza hano mu mujyi wa Kigali ati wenda mu cyaro simbizi uko biba byifashe ariko hano usanga biba bigoye ati tekereza ibyo 10,000 ukuremo amafaranga y'ipatante ukuremo umusoro ukuremo ibyo kurya byo kumanywa niba ukora kureye mu rugo ati amafaranga 10,000 urumva yateza umuntu imbere uretse kubeshya hanyuma witwa nkuru nziza Vianney yageze ati gitondo kiza Claudette n'abakunzi b'isango stari bose ati cyo navuga kuri iyo nsanganyamatsiko no ku uyu munsi bitagishoboka ati kera hari amahirwe yo gukorera aho ubonye hose uyu munsi ntibikunda ati kindi kandi kera wasangaga ibintu nabyo bihendutse ukabona ko abantu barimo babona ubushobozi bwo kuba batera imbere atari ku uyu munsi ibintu byose birahenze ati byonyine no kubona igishoro utangiza biba bigoye ati rero sinumva ko umuntu yahera kuri ako kabase k'ubunyobwa ngo atere imbere ati kera wenda simbizi ariko uyu munsi ho ntibikunda ni kuri Claudette watera imbere urabona byakunda watera imbere ushobora kuba ufite nka bitanu ntushobora gute byonyine niyo karito uvuga ntiyemeho niwe wari wabona umuntu ubunza ikarito mu mujyi wa Kigali mu cyaro birashoboka ureba nko ku munsi w'isoko
ukagenda ukarangura hamwe kuri 80 ugafata igare ryawe atari muri guma mu rugo ukaba wagira nka hepfo cya Mutara ukayahereza abayajyana I Kigali iyo veni rero wakuye ku 10,000 iyo ufite iwanyu bakurwanaho batakubaza isabune batakubaza iki iyo veni bishobora gushoboka kuko wazajya uhora ujya ku isoko mu cyumweru wenda ubwo ku munsi waba ucuruje nk'amajya angahe kugira ngo numve ibyo bihumbi icyo giceri cya veni gisagukaho amafaranga byibuze cyajya kiguha ku munsi uragenda ukayarangurira rimwe yose y'10,000 ubwo amagi y'10,000 harimo angahe urabara kuri 80 nibare no nasi nayiguha ariko nawe wakubuka yego noneho ukagenda ukayaranguriza rimwe ubwo urumva harimo 200,000 ukaza ukabizamura byose ukaza ukabyongera kuri cya gishoro cy'10,000 ukaba 12 ejo ukazasubiraho kurangura yego ugara kuvuga ngo ucuruje nk'amagi ijana byibuze buri gihe ukajya urigurisha amafaranga ijana wariranguye 80 wakuraho 200,000 byawe wabikuraho 200,000 byazakugeza hehe neza ubundi usubirayo gucuruza n'uguhozaho ntago washaka kugira ngo uhaguruke uhite ugerayo dore Claudette ikintu kuri iki gihe gisigaye gihenze niyo karito wayisuza ariko si karito wayitereka hehe none se kuki ushaka gukora ubucuruzi wagiye mu isoko se wagiye mu isoko ahashoboka akaba ariho ubicururiza ubu ntabwo wabonye umukire ushobora kuba ufite icyumba kodesha ukaba wamusaba akantu k'agasantimetero ugaterekamo ako gakarito kawe ubundi ugacuruza ntabwo tujye tubibona ha za downtown hose ntabwo ayo makarito acururizwa aho agomba gucururizwa erega ikitemewe ntabwo ari ikarito ikitemewe ni ukuyicururiza mu muhanda none se nimbura icuruza mu muhanda ibyo 10,000 haravamo iyo seti uri bwishyure uwo mukire oya kuramayo kurya biragenda kamera wari yagize ati igitondo cyiza Claudette ngewe mperereye mu Bugesera ati kera byarashobokaga n'uyu munsi mpamya ko bishoboka ahubwo icya mbere n'ubushake abantu ba kera baturushaga gukora cyane kuko babaga bumva nta kindi bizeye babaga batarize nta mashuri babaga bishingikirijeho ariko urubyiruko rw'uyu munsi rwizeye amadiplome yabo kandi bamaze imyaka n'imyaka niko bayicaranye mu rugo uramutse uvuye mu rugo ukavuga ngo ngiye nemeye kujya njya kurangura avoka mbisi narangiza nkazitara nkajya kuzigurisha ati icyo gihe ntabwo bisaba ko aho wacuru rizafu kuzajya zitahana ujye kuzitara mu rugo hanyuma uvugane n'abacuruzi bazikeneye ujye ugenda uzibagemurira ku maduka ati nta muntu ndabona leta ihagarika afite iyo mari ye mu gikapu arimo afite umuntu runaka ayishyiriye atahubwo usanga ahani n'ibipfira ko bashaka kubizunguriza mu muhanda ariko wumvikanye n'abacuruzi bakeneye izo mbuto cyangwa n'ibindi ukajya ujya kubibarangurira Claudette wabona amafaranga ngeremera ko bishoboka ikibazo n'imyumvire ipfuye tabashije kubana imvise nganyamatsiko twaganiraga twageraga tuti kera umuntu yashoboraga guhera ku ikarito y'ibunyobwa akaba yahera ku kabaseka magi akabaseka ubunyobwa gahera ku akaba yahera ku ikarito YouTube biswi utuntu tw'utubombo gutyo akaba yahera ku itira imwe ya magi uyu munsi ibyo bintu umuntu yabitangira bigashoboka iyo business ishobora kuba yagukiza uyu munsi ukaba wakubaka etage nagiye mbona ibintu bitrendinga ku mbuga nkoranyambaga ngo nanjye ngo nubatse etage mpereye ku itafari kitafari rimwe that's joke iyo ni imikino wabakina cyangwa se no buryo bwo gutebya no gusetsa gusa ngo nahereye ngo mfite inkoko 3,000 narahereye kuyigira imwe ibyo bintu biracyakora uyu munsi byashoboka twoze tureba business zishobora kuba zatangira haba mu mujyi ndetse no mu cyaro ariko mu cyaro bambwiye ko bishoboka mwajya mumbwira uburyo bishoboka ushobora kuba wahera no gucuruza ibiraha gusa ubwabyo bikaba byakunda ushobora kugira urangura amagi ugahita uvugana n'umuntu uri buze kuyatwara ariko hari umuntu nze nanjye watangiye mu buryo bwo gucuruza imbuto gutyo
akaza ukamutuma imbuto niba ari Nyabugogo niba ufite restaurant cyangwa ufite iduka kabutike ukabukeneye izo mbuto ukamutuma Nyabugogo akajya agenda akabikurangurira ibyo ukeneye gukoresha ku munsi akakuzanira ama ibyo byose warangiza ukamwishyura akagenda kuramo make make ariko aza kugera aho atera imbere uyu munsi rero cyambere n'ubushake nabwo nakubwira ngo 10,000 byagutangirira business hano muri Kigali ariko wenda ushobora gusanga mu cyaro bishoboka shobora gusanga mu cyaro hari umuntu wabuze icyo gishoro cyo kuba yatangira ubwo bworozi bw'inkoko cyangwa ubw'ingurube kandi wo kaba ufite igishoro cy'uburaraho bikorera kuki mutavugana ukamuha amafaranga wakabikororera mukajya mugabana inyungu cyambere n'ubushake naho ubundi washatse gukora byose birakunda akoze cyane mugira akazi keza tuzasubira ku munsi w'ejo Imana ikomeze ibarinde ibiganiro by'uyu munsi byose bihuye na iriya byukusenge nge nitwa Claudette NSENGIMANA Ifitanye isano mu zina bakunzi bayo iki gihango kitwongerera ubuhanga n'imbaraga zo kubanogera ntituzakura mu ruge kuri urwo rugendo rero hagamijwe kurushaho kubegera no kubegereza ibikorwa byacu ari nabyo byanyu abo mu majyaruguru no mu burengerazuba bw'urwa Gasabo namwe twabasanze ngo dusangire ijambo dufatanye kwidagadura mu biganiro bya Isango Star inyenyeri muri kira rubanda ubu muratwumvira ku 105.5 FM nimutugane kandi tubafashe kwamamaza ibyo murusha abandi kuko wakoranye n'isango buke yabaye kimenya bose Isango Star